Gusa nuko tutabivuga. Icyo rero mubaza, n'ubwo bwa mbere ibyo byarakozwe, n'igihe cya mbere byarakozwe. Ntabwo icyo gihe bamuretse ngo atahe, ntabwo yigeze arekurwa ngo atahe agende, ntabwo byabayeho. Wenda nawe yazanye abantu benshi babyibajeho kuri Bisimoto, ariko mu by'ukuri no kubivuga nuko twagira ngo dukureho urujijo n'intuze na speculation zari zihari. Nta yindi nyungu twari tubifitemo, inyungu kwari ukugira ngo dukureho speculation, kuko twabonaga ko abantu babyibazaho, batangiye kuvuga ibintu babitwara mu zindi nzira zitarimo, bavuga bati: "Buriya ubwo ari umwana w'umupolisi we ntabwo azigera ahanwa, buriya ubwo batangira kuzanamo ibintu birebire twagombaga." Mbanze ku kibazo wenda usorejeho, ko cyaracuruza cyane, ikibazo cya Misiri cyakuye speculation nyinshi, comments nyinshi, abantu benshi bavuga uko babyumva, uko bimeze. Ubundi wenda nuko tutabivuga cyane, tudatangaza, ariko nimusoma itegeko rihari, gutwara ikinyabiziga bisindisha birahanwa kandi bikugeza mu bintu bikomeye. Gusa birashoboka ko byarangiriye, byagarukira no mu bushinjacyaha, bitewe n'uko umushinjacyaha abibona, kuko no kugira inama nabyo muvuga ni bimwe mu byo bafitiye uburenganzira. Gusa nuko tutabivuga. Icyo rero mubaza, n'ubwo bwa mbere ibyo byarakozwe, n'igihe cya mbere byarakozwe. Ntabwo icyo gihe bamuretse ngo atahe, ntabwo yigeze arekurwa ngo atahe agende, ntabwo byabayeho. Wenda nawe yazanye, ni naho iyo nama yatangiye. Kandi iyi nama zarimo nuko tagomba kujya atwara ikinyabiziga bisindisha. Inama yari uko agomba kwiga gutwara imodoka, akabona permis, akayitwara afite uburenganzira. Iyo nama zari zihari, kandi ni inama za kibyeyi, ni inama z'umwuga, ni inama duhora tuvuga, yenda si we kubw'umwihariko, tuvuga no muri rusange muri gahunda ya Gerayo. Ariko twumvikane aho turi hano, hari amategeko ahari, hari amabwiriza ahari, hari polisi yashyira mu bikorwa, hari ingamba zihari zo kurwanya impanuka, hari ingamba zihari zo kwigisha abantu gusobanukirwa impamvu bagomba gutwara ibinyabiziga batanyoye ibisindisha, ndetse bafite n'uburenganzira bwo gutwara ibyo binyabiziga. Ariko kubyumva no kubishyira mu bikorwa ni inshingano z'uduteze amatwi, uwo tubwira. Iyo igihe cyageze rero agahitamo kuteshuka, tuzajye twemera ko umuntu agomba kwirengera ingaruka, cyane cyane iyo wagize amahirwe yo kwigishwa, gusobanurirwa, ukongera ukabirenga, ukabisubira, icyo gihe nyine birumvikana ko ibihano bizamuka bikagera ku rundi rwego rukwiriye rwemewe n'amategeko. Rero abantu benshi babyibajeho kuri Bisimoto, ariko mu by'ukuri no kubivuga nuko twagira ngo dukureho urujijo n'intuze na speculation zari zihari. Nta yindi nyungu twari tubifitemo, inyungu kwari ukugira ngo dukureho speculation, kuko twabonaga ko abantu babyibazaho, batangiye kuvuga ibintu babitwara mu zindi nzira zitarimo, bavuga bati: "Buriya ubwo ari umwana w'umupolisi we ntabwo azigera ahanwa, buriya ubwo batangira kuzanamo ibintu birebire twagombaga kubishyira mu mucyo kugira ngo icyo kintu cyumvikane. Abantu benshi babitinze impamvu twabikoze, ariko byagombaga gukorwa. Byari izina ubona rikomeye, izina ry'abasitari. Ngira ngo hari n'abanyamakuru benshi benshi b'ibinyamakuru bitandukanye bagiye banyandikira kuri iyo case agifatwa, sinagira icyo mbasubiza kuko igihe cyari kitaragera. Ariko igihe cyagiye, turavuga tuti birakwiriye ko tugomba kubikora kugira ngo bikureho urwo rujijo. Ikibazo rero cy'ubusinzi mu rubyiruko ntabwo ari rwose, ariko n'abasinda burya ubuzima bumwe, niyo bwaba ari ubw'umuntu umwe cyangwa babiri, burahenze. Ntabwo bigaragara ko ari ikibazo kuko babaye benshi, bigaragaza ko ari ikibazo kuko hari ubuzima bw'umuntu buba bwangirika. Kandi iyo tuvuze ubuzima, si ubuzima bw'umubiri, ni ubuzima n'ejo he hazaza, n'ejo he hazaza, kuko inzoga zirabata, inzoga ziguhindura imbata. Iyo ku muntu w'urubyiruko rero wumva ko afite imyaka myinshi imbere. Birumvikana ko niyo yaba ari umwe cyangwa ari babiri ni ikibazo. Ntabwo bigombera umubare mwinshi, ntibigombera kuba ari umubare munini. Rero dufite inshingano. Burya amahitamo, ntabwo dufite drinking governor nka speed governor y'imodoka, ntabwo dufite akagabanya umuvuduko wo kunywa, ntitugafite. Bivuze ko ninde ugabanya umuvuduko wo kunywa? Ni nyir'ubwite wo kunywa, niwe umenya ngo buri muntu agomba kwiga kwipimira. Ariko noneho waba ufite ikinyabiziga, ho bikaba byiza ko bibaye byiza washaka umusare, nkuko wabisigaye ugashaka umusare, inshuti akakugeza mu rugo ukagera amahoro. Ariko noneho ibyo byose bikiyongera kuba watwaye n'ikinyabiziga nta n'ibyangombwa ufite. Ibyo byose byagiye bigira bikomeza ikibazo. Wenda uyu munsi aza kuba afite perimi tuba tuvuga ikintu, ariko noneho kuba udafite perimi, kuba ari ugusubira icyaha, kuba yaragize amahirwe yo guhanwa akanigishwa, birumvikana ko ahari hasigaye ni ukurekera ubutabera bukagira icyo bukora, ntabwo urundi rwego rurenze polisi n'ubushinjacyaha rukagira icyo rudufasha. Rero aha ngaha ngira ngo ni byiza ko nagira inama: ikibazo kiba kiri mu nkiko gikurikiranwa, itangazamakuru, abakoresha imbuga nkoranyambaga, abantu ku giti cyabo, tureke inzego zikora akazi kazo, kuko bifite aho bihuriye no kugira ngo nubwo ari urugero rubi, twese tugire isomo dukuramo, tugire isomo dukuramo. Abafite abana tumenye uko tubarera, ariko si we gusa, hari n'abantu bakuru bashobora kwisanga muri ayo mazi yo gutwara. Ntabwo bashobora, barahari bayisangamo. Wenda hari abo dufata bo batakoze impanuka, ni benshi. Ariko reka mbabwize ukuri, ubundi uyu munsi ntitubavuga amazina kuko bamwe ntibamwamenye, ariko dufata n'abasitari benshi, wenda ntibakora impanuka, bakamufata atwaye yasinze, agafatirwa ibihano bikwiriye, akikosora, ubuzima bugakomeza. Ari abanyamuziki, ari aba mu mupira bakina umupira w'amaguru, ari abari muri za komedi, turabafata, n'abanyamakuru barimo. Gusa mwebwe muri abana beza, niyo mumenya mubikirana ibanga, mwebwe mubikirana ibanga. Gusa ntabwo mu by'ukuri, kuko buri umunyamakuru twavuga ngo dufashe Peter Clever Nizeyimana ngo duhite tubishyira ku karubanda. Gusa nidutangira kumva ko havuga ngo buri burengero ntatuza aho ari, turavuga ati rero reka tubivuge, kuko turabona bigiye gufata iyindi ntera. Ariko mu by'ukuri hari abanyamakuru bose bari turabafata, yewe n'abanyamakuru bakora ibitangazamakuru mpuzamahanga nabo turabafata, yes, kandi bakora bimwe b'ibinyamakuru biri serious, ku buryo bamenye ko utwara ikinyabiziga basinze akazi kabo. Burya twebwe mu Rwanda biracyashoboka ko watwara ikinyabiziga wasinze ugahanwa, wagaruka akazi kagakomeza. Ariko hari ibihugu drink and drive, gutwara ikinyabiziga wanyoye ibisindisha, bikubuza akazi burundu, ugasohoka. Nabo turabavuga, ariko ntitubashyira ku ntitujya tubatangaza. Gusa bibaye ngombwa twabikora, kandi ntabwo twaba twishimye. Rero ikibazo cy'ubusinzi ni ikibazo tugomba guhagurukira twese, ntabwo ari ikibazo cyahagurukirwa na polisi gusa. Ikibazo tugomba gufatanya twese: ababyeyi, itangazamakuru, ibigo by'amashuri, mu miryango n'izindi nzego runaka. Kuko ntabwo usanga twebwe polisi ahubwo dutangira guhangana n'ingaruka z'ubusinzi. Ariko gahunda za Tunywe Less yagiyeho nicyo yari igamije yagira.